Yes, turabasuje cyane twongeye kubifuriza igitondo cyiza, igitondo cy'umusharero kuri mwese abakunzi ba Jeune Official. Nizere ko weekend yagenze neza kuri mwe mwese mwahise gukurikira ibiganiro byacu ndetse mudahwema kugenda musharinga inkuru zacu uko bwije uko bukeye. Mu gitondo cyo ku munsi wo kuwa mbere turi ku itariki enye z'ukwa 8 mu mwaka wa 2025. Ni munyemere muri iki gitondo nk'ibisanzwe twongere tubahe ikaze tubona kandi kubabwira ko n'ubundi iki tuzinduye n'ikindi na amakuru nkuko bisanzwe amakuru yacu akaba agiye kugenda agaruka n'ubundi muri uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ari ya ntambara ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tutibagiwe n'abambari bacu harimo igisirikare cy'u Burundi FDNB, imitwe twaje intwaro yakuye mu cyiswe ngo wazarendo, ndetse tutibagiwe n'abamiriseneri n'indi miryango igiye itandukanye ije gutanga umusada hano muri gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abo twari turi kumwe ku munsi w'ejo twagarutse ku rugamba babiri hano muri Sud Kivu, ni muri rero ya Kabare hafi n'ikibuga cya Kavumu. Imigwano twabagejeho tubabwira uburyo ki M23 yari yamaze kugotagota izi ngabo cyangwa se izi nyeshyamba zari ziri kumwe n'igisirikare cy'u Burundi bagabye ibitero bari bagabye byari bitero bari bafite gahunda ngo ko bakwigarurira kira kibuga cya Kavumu, dore ko muri kuri tunamaze kumenya inkuru ikomeye cyane impamvu by'ukuri bari kugenda bareba ko babona kira kibuga ari uko hari indege yazanye ibiro. Donc iyo nkuru turakugenda tuyigaruka mu buryo burambuye. Ni byinshi cyane turaza kugaruka, ubwo turaza kubabwira report ya risasi n'amagero hibwo birumvikana nuko ejo byagenze mu by'ukuri tubabwire inkomere ndetse n'amateko M23 yahafatiye. Turagusimbukira muri Uvira ni kilometero bike cyane rero n'umujyi wa Bukavu. Hari mu by'ukuri nakubwira ko naho ku munsi w'ejo ntago byigeze byoha cyangwa se byari bimeze neza. Hari no mu masaha y'igicamunsi cyangwa se saa y'umugoroba nibwo rero ibindi bitero byatuse hara muri Uvira nabwo ikabyari biyobowe n'ingabo z'abarundi, hanyuma ikabyagabwe kuri M23. Urugamba ruza kuba urugamba ariko no muri nk'ibisanzwe biza kurangira M23 yitwaye neza. Twirwana rero na ku munsi w'ejo ikaba nayo kumurwa rwose yariwe mu cyitwa ambushi. Iyo ambushi byagenze bite turaza kugenda tubigarukaho. Tuzi kugaruka no muri Rutshuro kuri rwa rugamba rwabaye ku munsi ejo, urugamba rukomeye cyane ngira ngo twari twarugaruto tubabwira ko M23 yari yasizoye iri higa umuzarendo witwa ngo Kayafa. Uyu Kayafa rero akaba ari umuzarendo ngo bahoze muri FDLR. Twavuga rwose ko ari umuzarendo cyane ufite abasirikare cyangwa se umuzarendo uyoboye imitwe twaje intwari gitandukanye. Ejo rero kuva donc ejo hari ku munsi wa kabiri ababahiga, so turaza kugenda nabyo tugenda tubikaho muri studio. Murabizi ko rwose kuri mikoro ntagomba n'ingenyere, nubwo mubona n'ingenyere ko ku murongo wa telefone tuba turi kumwe na Vincent, rero tukaza kwa turi kumwe muri iki kiganiro aho turi kugenda tumwakira nawe tukamanukana mu makuru cyangwa se mu buryo burambuye mu makuru twabashije kuba tubategurira. Hanyuma ko twinjira mu kiganiro cyangwa se dutangira ikiganiro cyacu, ndagusaba we ugeze uyu muyoboro ari ubwa mbere kugira ngo ubanze kandi subscribe ndetse ukande no kugera kugira ngo inkuru zacu zikagera uzajye ubona notification ikubwira ko twamaze kuba tugera muri studio cyangwa se twamaze kuba tugezaho ikiganiro. Hanyuma rero kumwe mwabikoze inshuti zakadasohoka rwose musanzwe gukurikira ibiganiro byacu, icyo mbasaba murabyibuka neza cyangwa se nkuko bisanzwe n'ugukanda kuri like kuri iyi nkuru yacu, hanyuma ikindi ukibuka gusharinga cyangwa gusangiza abandi inkuru kugira ngo dukomeze kugenda twagura umuyoboro wa Jeune Official. Tudatinze rero reka amakuru yacu sasa tuyinjemo mu buryo burambuye. Reka amakuru yacu tuyinjiremo mu buryo burambuye. Aya makuru yacu tukatugiye kwahera hano muri Sud Kivu, ni muri teritwari ya Kabare mu birometero bike cyane werekeza hano muri kibuga cya hano kuri iki kibuga cya Kavumu. Amakuru bite n'ubundi nayimirwano kuko kumwejo murabizi ko haramukiye urugamba rukomeye cyane aho ingabo z'abarundi wazarendo zirimo FDL. Iyo tuvuze wazarendo benshi muhita mwumva ko ni imitwe yakubiwe nyine mu cyitwa ngo ni wazarendo. Iyo mitwe irimo FDL, iyo mitwe irimo icyitwa
imitwe twaje nka zanyatura n'indi mitwe yose ndetse n'insoresore ziri hariya rwose zashize umushyiswe ngo ni wazarendo. Ejo rero bagire gutya mission bari bahaye ibafe yiringane. Byagenze bite rero sasa? Ejo ngira ngo twabageje nk'utubabwira ko baturutse hariya muri za Uvira, muri izo nkengero za Uvira, bazamuka muri parike ya kibiaga. Barangije babyuka bikukinze cyangwa se bamaze kwirodira, bafite gahunda yo kuba bahohoza kino kibuga cya Kavumu ku isaha saa 12 zirengaho iminota mike. No urugamba rwo rutangiye batatse M23, ariko mu yataka M23 ikaba yari yamaze kumenya kuru aho yari yazamutse ibanza kubera kuri parike ya kibiaga kugira ngo nibatangiza urugamba, kuko izi neza ko bahita birukanka n'ubundi ugasanga donc bagumye babatesha umutwe. Irabanzira badoginga bo bazi ngo bagose, irazenguruka ijya gufunga parike ya kibiaga. Ejo niko yabanje kubigenda, barwana bazi ngo barimo kugenda basubira inyuma, nyine ngo ari kugenda basubira inyuma. Abari babagoteye kuri parike ya kibiaga barabihorera, barabanza babareka bakomeza kurwana babasatira. Hanyuma nk'uko amakuru atugeraho babareba bageze nko muri metero hafi 300, urumva bamaze kugwa muri ambush. Barwanaga bareba inyuma bagenda basubiza inyuma cyangwa se bareba ko bahangana no gusubiza mu bitero bya M23, kumbi basubira inyuma. Inyuma yabo naho hari izindi ambush zari zamaze kubatega. Icyo bagiye kumva hari n'abandi barasiye inyuma mu mugongo. Noneho bisa n'ibibabanye ibindi biri, babura ubwasubira imbere basubira n'ubwasubira inyuma. Usibye kwishwanyagurika, barirukanka, ufite imbunda imuremere kajugunya. Hanyuma icyaje kubaho nuko abandi bagiye batatana, bamwe bakamubandi bagiye babafata, kuko muri report ya risase magero dufite nuko ku munsi w'ejo muri ahangaha hafatiwe abazarendo bagiye ku 8. Abazarendo bagera ku 8 nibo bahacakiriwe, ariko babiri muri bakaba bari bakomeretse. Ubwo ibijyanye n'abahasize ubuzima byo ntago turize kugenda tubigarukaho, kuko twaje gusanga kwirirwa tuvuga ngo aba baguye hanga cyangwa se imibare yo yatikiriye aha ku rugamba, twaje gusanga ntacyo bimaze. So ubwo rero nuko urugamba rwagenze ko si wejo hariya muri kibiaga cyangwa se hafi n'ikibuga cya Kavumu. Ifarasiro n'uwo yihetse bose yabasunitse mu nyanja. Sasa rero reka twinjire mu ntego bari bafite. Ejo bari bafite intego n'ubundi yo kubagarura cyangwa se bafata kino kibuga cya Kavumu. Intego rero y'iki kibuga cya Kavumu, hari amakuru dufite dukura ku butasi bwa M23 n'ubundi buri hariya icisha sa kuri report bwatanze n'ubundi hano mu cyama cya M23. Hari indege ya gisirikare yaturutse muri Turikiya. Iyi ndege ngo ikaba yaje izanye ibikoresho kabuhariwe cyangwa se ibikoresho karahabutaka, n'ubundi ibikoresho bikaba ari ibikoresho by'intambara cyangwa se ibikoresho by'urugamba. Iyi ndege yitwa ngo ni tu AF A400M. Iyi ndege ngo ikaba ifite ubushobozi bwo kwikora nibura toni zigera kuri 37. Mana y'u Rwanda, iyi ni indege ihambaye, indege ikora toni 37. Urumva ko ni indege nini cyane, ni indege y'abagenzi, ntabwo ari indege ya gisirikare. Iyi ndege rero niyo izanye ibi bikoresho ibigwisha hariya icisha sa. Icyo ugomba kumeraho n'iki sasa, niba iyi ndege izanye ibikoresho, urumva bigomba gutangira kugenda bigezwa mu bice bitandukanye, hafi no kuri ku mirongo y'urugamba. So ni muri urwo rwego rero urumva ko bari bafite amakuru cyangwa se bamaze kugenda babwirwa ko bagomba gushakisha uburyo ki ahantu sari ibibuga by'indege bahakepera cyangwa se bahagaruza, kugira ngo ibikoresho bizajye bona ukuntu bigera n'ubundi kutere cyangwa se ku mirongo y'urugamba. Amakuru dufite nuko ibikoresho bimwe bigomba guhita byerekeza hano mu gihugu cy'u Burundi, kuko murabizi ko ibikoresho bari kwifashisha hano muri Sud Kivu niho biri kugenda bituruka cyangwa se ari kubivana hano mu gihugu cy'u Burundi, barangira bakabijyana ku mirongo y'urugamba hano mu gihugu cy'u Burundi, bigahita byambukana muri Uvira bikatangira kunyanyagizwa hano muri parike cyangwa se hano haba mu Bibyutse ndetse hano muri za Nyangezi, bikajyanwa za Kaziba, bikajyanwa za Sanye ndetse na za Ruvunge. Yose rero ahitwa se ngo hari ibirindiro by'izi ngabo zihanganye na M23, hakagezwa ibikoresho. Ubwo rero icyo mugomba kwitega
nuko mu yandi masaha dushobora kuza gutangira kugenda tubwira ko ibikoresho biri kugenda bipakirwa cyangwa se biri kujya birundwa cyangwa se biri kugenda bijyanwa n'ubundi ku mirongo y'urugamba hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Dukoreshe kuri iyi ndege cyangwa se kuri aya makuru n'ubundi aturuka hari yaravuga ko ibikoresho byinshi FARDC ngo iherutse kugura ndetse n'indege zitagira abapilote zo mu bwoko drone, ngira ngo ubwo izi zo maze kuzimenya zimwe ngo bakaba bagenda bazigura mu gihugu cy'Ubuhinde, izino zikaba ziri kugurwa muri Turikiya, izigatugu zikagurwa mu Burusiya ndetse no muri UA cyangwa se muri UAA, ubwo ahangaro ndetse no muri Amerika hose ngo bari kugenda yo ibikoresho. Ubwo rero urumva ko no mu Barabu hose naho ntago bigeze bahatagwa nkuko amakuru atugeraho ngo ni UEA, ubwo birumvikana ni United cyangwa se Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu kabisa, niho bari kugenda bakura ibikoresho barimo kugenda bifashisha cyangwa bigomba kubafasha kurwana uru rugamba. Ntabwo araha gusa turi buze kugaruka, ngira ngo turimo turagenda kubita tubangura kugira ngo twakire mugenzi wacu Vincent, turagaruka no kuri rwa rugamba rwabaye ku munsi w'ejo. Urugamba rongera ngo twarugarutseho cyane mu masaha ya nyuma ya saa sita nibwo iyi ntambara cyangwa se iyi rwano twayigarutseho. Ni imirwano yaberaga ahantu bita muri groupement ya Bukombo, ni muri teritwari ya Rutshuro. Iyi mirwano ikaba yarabaga mu bice bigiye bitandukanye, imwe rero ikaba yarabaga ahantu bita ngo kuri GTN, indi ikaba ahantu bita ngo ni mu Biru, iyindi ikaba hitwa ngo ni Nyarubande. Rero ni centre ya Mweso, niho abaje bahunga muri ibi centre cyangwa se donc muri ibyo bice biberagamo imirwano bose bahungaga baza hano muri centre ya Mweso. Amakuru dufite rero sasa umva ukuntu ateye mu iki gitondo mana y'u Rwanda. Aba basore ejo bakoze akazi gakomeye cyane, ariko kari kamaze iminsi ibiri kuko bakubwira ko imirwano yatangiye cyangwa se iyi operation bari barimo bayitangiye ku munsi wo kwa gatandatu, bayirirwamo buca ku munsi wo ku cyumweru ejo hashize nabwo bayirirwamo, baje gushiraho akadomo rero ku masaha hafi y'isa 12 za nimugoroba. Ku mugoroba washize nibwo bashyizeho akadomo. Inkuru navuga ngo nziza cyane ku baturage batuye muri biriya bice, bari bamaze iminsi bazengerezwa n'izi wazarendo mu bice bigiye bitandukanye. Nuko M23 muri mu nkuru ndi kugenda urura iva hariya, nuko uyu muzarendo ngo tuvugana ngo yarashwe ndetse ngo araswa ahantu habi ku buryo ngo izi wazarendo ngo zahise bamwirukankana kumushakira ubutabazi. Ariko M23 ngo ikaba iri gushakisha bashobora kuba bamujyanye kumuvuza. Rero yitwa ngo ni Kayafa, ngo akaba yarashwe nkuko ari wari uyoboye n'ubundi ibi bitero, akaba ngo yarashwe n'abarashi beza cyane. Ariko ku rundi ruhande nubwo yarashwe nawe rwose ngo ari yihagaze, kuko umuntu urwanye urugamba imisiri yose akagenda hindagura defense kugira ngo ariko aho mu by'ukuri ari batamufata byaje kurangira. Ariko nubwo batamufashe ariko yarashwe. So na n'ubu rero M23 irimo kumuhiga kugira ngo nkuko M23 cyangwa se nkuko Sultan Matenga rero wategetse ko bagomba muri potingira yaba ari muzima cyangwa se ari umupfu. Ubwo urumva aramukeneye uko byaba kose. Gusa urugamba rwo rusa n'urwatekere cyangwa se rusa n'urwatuje nyuma yuko yarashwe. Ikigendanye n'imirwano cyangwa se no kumvikana ko amasasu n'ibunda ziremereye ntabyo, ndetse ubu ntekeza ko n'abaturage bamwe na bamwe muri iki gitondo bagiye gutangira gusubira mu byabo. Aba bari bahunze bava muri ibyo bice bya za GTN za Mubiru ndetse naho bita ngo ni hano hitwa ngo ni Nyarubande. Aba bose bagiye gutangira gusubira mu ngo zabo cyangwa se aho bari bahunze baturutse. So urumva ko ibintu bijyanye n'imirwano byo mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye. Ku munsi w'ejo yari weekend itari nziza mu bice bigiye bitandukanye ko amakuru atugeraho. Dusimbukire mu mujyi wa Goma sasa, dusimbukire mu mujyi wa Goma. Muri uyu mujyi wa Goma ngira ngo ikikomeje kugenda kigaragara n'uburyo ki guverinoma ya M23 irimo kugenda yiyubaka uko bwije n'uko bukeye. Ku munsi w'ejo nkuko byagiye bigaragara mu mavideo ndetse n'amafoto, twabonye mu by'ukuri umwe mu bayobozi ba hano mu mujyi wa Goma wa M23 barizwa muri AFC, hari ibicuruzwa batangiye kugenda baca cyangwa se by'amagendu birimo izi nzoga z'inkorano zacuruzwaga zirimo zo mu bushashi z'amagendu. None aheruka kubona bazitwika mu misi yashize, ariko twabonye ku munsi w'ejo n'izindi zifatwa nazo mu by'ukuri
zitegurwa cyangwa se bari gutegura kujya kuba bazitwika. Ntabwo bashaka ko uru rubyiruko cyangwa se abaturage b'abakongomani ba hano mu mujyi wa Goma baba n'ibiyobyabwenge. Ubwo urumva n'ibiyobyabwenge harimo n'urumogi, banki nazo baraza kuzica kugira ngo urubyiruko rubashe gushakisha uburyo kibwa rwatekereza ku cyo gukora kuruta akwirirwa bahajijwe n'ibi biyobyabwenge. Aho usanga mu by'ukuri uwanyoye ibi biyobyabwenge cyangwa se yaba urumogi akabona izi nzoga, usanga nta kindi atekereza usiborwa by'urugomo, ibikorwa bitari by'iterambere no guhora nta kintu ashoboye gukora, ahubwo akaba atuzwe no gushakisha uburyo ki yakwiba cyangwa se yagira nabi rubanda, rwego rwo kugira ngo insecurity cyangwa se bace ibijyanye n'umutekano utari mwiza hano muri uyu mujyi wa Goma. Bakaba banashakisha uburyo ki bagomba kurute bagomba kugenda barinda urubyiruko ibi biyobyabwenge, kuko nabyo biri mu bita cyangwa se biri mu bibongoza uko bakora urugomo. Bityo rero niba bireka baraza gutekereza icyo gukora, hanyuma biteze imbere banateza imbere uyu mujyi wa Goma. Bikomeje kugenda bibi rero kuri cyangwa se kuri AFC nava kuri delegation igomba kwerekeza idoha n'ubundi cyangwa se gushira umukono ku masezerano. Ibyo basinya n'ubu bimwe byabaye ubwiru cyangwa se byakomeje kugirwa ibanga, ariko ubu tuvugana harabura imisi 3 yonyine kugira ngo itaki 8 zigere, noneho bahite batangira gutereka umukono ku masezerano. Amwe mu makuru dufite muri gitondo nuko mbere yuko aba bahaguruka cyangwa se izi ntumwa za M23 zihaguruka ziribuze kwa ziyobowe na Mbonimpa, nkuko no busanzwe uziyobora Benjamin Mbonimpa. Amakuru dufite atari hivumbi kubera ko ubusize bagiyeyo. Vincent ndibona arimo aragenda komanga bitewe nuko ubushize bagiye idoha, ejo buri basinya imbanziriza amasezerano, bumvaga ko nibura bagomba gusubirayo nibura mu byo bari bemeranije byabaye cyangwa byakozwe, ariko nabo bishobora kurangira batagiyeyo. Impamvu nyamukuru nuko hari ibyo basezeranye na n'ubukisha batigeze bakora. Muribuka ko basabwe gusubira inyuma nibura ibirometero 5 aho bari, ndetse navuye gasubira inyuma ho ibirometero 5 kugira ngo abagomba kuba hagati babe hagati. Mabizi ko hagomba kuba guhita hajya za Monisco, ndetse bikava ko n'izingabo za EC ndetse na SADC ngo zigomba donc imiryango ya Afrika ikaba ari ijyamo hagati kugira ngo hagarike iyi ntambara, habose serefe cyangwa se habeyo agahenge karambye. Ibyo n'ubu ngubu nta kirakorwa, na n'ubu ngubu nta kirakorwa. Ikigara cyo hari imiteguro cyangwa se ahubwo isari yose rushobora kwa rwambikana impande zombi, tukumva habaye intambara ibe cyane. So makuru kavuga iti ibyo byose uko byaba kose mbere yuko bongera gusubira ikatari cyangwa se idoha, nuko bigwa kwa byakozwe ibintu bimeze neza, kibazo n'iki na kimwe gihari. So rero ubwo turategereje turebe niba bibuze gukorwa ese nibidakorwa, ko tubona ku ruhande rwa guverinema bashize agati mu ryinyo cyangwa se bamaze gutera agati mu ryinyo. Makuru areka kujyayo, irajyaho n'ubundi nk'ibisanzwe muri gahunda yo kurangiza umuhango. Ntawamenya, reka tuze kugenda tubitega amaso. Ku murongo wa telefone reka duhite twakira Vincent nawe tumanukane muri aya makuru muri iki gitondo. Makuru rero adasanzwe ngira ngo tumanukane ku ngingo zimwe zigiye zitandukanye. Already rero Vincent yamaze kugera ku murongo. Waramutse neza Vincent? Waramutse neza bwana Peter. Kuvugira kure se kandi noneho byagenze bite muri iki gitondo Mutaramu, umeze ute? Ntabwo uri muyumva neza. Ndimo nakumva ariko sinzi kubanga byuma niba bumva amajwi arimo gusoundinga neza. Amajwi ameze neza kubanga bw'ibyuma, ariko nuva ngo naho bimeze neza. Amakuru yo kwamuka. Amakuru naramutse neza ndaho. Ko nta morali ufise? Morali nuko ni gitondo niko bimeze. Niko biba bimeze. Ijwi ritaraturika neza. Ubwo rero ikirono reka alala reka tumanuka ku mu buryo burambuye. Ndabona hano hari inkuru ivuga ko muri Masisi gatoyi kuri waruje ku munsi w'ejo yiwe shingura imirambo ya Wazareno. Anza rwa rugamba mu byukuri
rwaraguyemo benshi cyane nk'uko akoremo cyangwa se nk'uko byatangiye kugenda bigaragara. Niba Croix Rouge rwose batarigeze bagira weekend bari bashingura ikigaragara cyo hariya hantu hari hameze nabi. Nibyo ejo Croix Rouge nyine igikorwa cyo gutoragura imirambo yari inyanyagiye hirya no hino za Katoyi. Iyo mirambo batoraguye bagiye banayishingura kubera yuko hari amazi menshi mwabiri bya masisi hari imirwano ikomeye hagati ya M23 ndetse na Wazalendo FDLR. Ibyo byatumye haboneka imirambo myinshi igiye inyanyagiye nta wari wayitoraguye, ariko Croix Rouge ubona ko yiyemeje igikorwa nyine cyo kugenda isukura ibice bitandukanye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo gikorwa rero yakoze ishakisha imirambo irayitoragura irayishingura, imyinshi muri yo yatangiye no kwangirika, ikagenda itera n'ibiti nyine desinfecta aho ituye kugira ngo bitugire ingaruka ku baturage. Rero ubwo nicyo gikorwa biriwemo ejo barangije bagenda banayishingura, ariko ntarari hano gusa Croix Rouge yiwe mu gikorwa cyo gushakisha imirambo, kuko no mu bice bya Rutshuro naho nuko byari bimeze, na za Rutshuro aho bita Binzare naho yakoze igikorwa nk'iki cyo gushakisha imirambo ndetse no kuyishingura, ariko habaho n'itsinda ryabo ryagiye ahangaha cy'iseguro kureba uko ibintu bimeze. Urabizi ko hamaze igihe hari imirwano hagati ya M23 FDLR na Wazalendo. Yego. Aho muri gupoma ya Benza umutwe wa M23 nyine utangiye igikorwa cyo gushakisha abarwanyi ba FDLR ndetse na Wazalendo. Byari bimaze igihe, ariko umuryango mpuzamahanga wa UN ugashira M23 yuko waba warisha abaturage b'abasivile, M23 ikabihakana. Ahangaha rero hagiye CICR kugira ngo irebe by'ukuri niba ariko bimeze, kugira ngo ayo makuru zirebe ese byagenze bite, ibivugwa nibyo cyangwa ntabwo ari byo. Ese ibyo UN ivuga nibyo ko UN ivuga ko M23 yarisha abantu 39 b'abahinzi nibyo cyangwa n'abarwanyi bari bahanganye nayo? Ubwo nicyo kintu cyajyanye Croix Rouge mwa bino bice, yego, kugira ngo irebe ibyo M23 ivuga ko ari byo cyangwa ibyo iri tsinda rya UN rivuga ko byaba ari byo. Ibyo byose nyine babikozeho kugira ngo babone amakuru ahagije. Bahereye ku munsi wo kuwa gatanu bajya kuwa gatandatu bareba, bajya ku cyumweru bajya mu bice bitandukanye baganira n'abasivile, baganira n'abayobozi muri za lokalite bita Nyinanira, bajya aho bita Kabaya, bajya bita Kinyandonyi, bajya bita Busanza ndetse n'izindi nkambi zitandukanye, kubera yuko hari ahantu h'abadepurase naho barahageze bagenda babaza imiryango ya bamwe mu bapfuye niba aba bapfuye bari abarwanyi cyangwa batari abarwanyi. Naho mu minsi ya vuba turazabona raporo bari buze gusohora ivuga uko bimeze, yaba hano za Giseguro, yaba hano za Binzare, hose kugira ngo batange amakuru nyirina bikuriye kuri tere, atari amakuru bagiye basoma mu binyamakuru, bakore raporo nabo yerekeranye n'ibyo babonye. Ku bijyanye n'urugamba ariko no ku munsi w'ejo Rutshuro hiriwe imirwano, bimeze bite? Ntabwo wamenye kuri ayo makuru? Rutshuro naho imirwano ibihari igihe icyo ari cyo cyose, kubera yuko yaba rende aba FDLR M23 yakora operasiyo yo kubashakisha nk'uko amakuru mbona abivuga aturuka muri M23. Yego. Nta gihe nageze habaga henge, kubera ko M23 yavuze yuko izakomeza gushakisha abarwanyi ba FDLR ndetse na Wazalendo kugera igihe ibaciye intege mu buryo bufatika. Reka dukomeze rero Vincent n'andi makuru buriya kugira ngo ibintu bigende neza. Hanyuma reka tugaruke rero kuri Perezida Evariste Ndayishimiye watanze imishahara y'amezi agera kuri 6. Iyi mishahara urumva ko ni myinshi cyane, ngo kugira ngo yifashishwe
kuzamura nyine cyangwa se kuzahura abakene? ntabwo ari ukuzamura abakene ahubwo ni ukubafasha mu buvuzi kubera ko hari abaturage babuze uburyo bivuza. Nese iyo mishahara ubundi yayihaye n'abasirikare, yayihaye abakozi, nagira ngo iyo nkuru yidusobanure neza. Perezida ndashimiye nyuma y'uko abonye ikibazo abaturage bafite mu byerekeranye no kwivuza, mu byerekeranye no kugurirwa imiti, ndetse n'abaturage barimo bagiye bajya kwivuza ariko bakaguma mu bitaro kubera babuze amafaranga bishyura. Yafashe icyemezo cyo gutanga imishahara ye y'amezi 6 kugira ngo ikoreshwe mu kugura imiti ndetse no kwishyurira abarwayi batishoboye baba bari mu bitaro bitandukanye muri iki gihugu. Ibi yabigarutse ubwo we n'umuryango we batangaga imfashanyo y'ibiribwa ko arwariye mu bitaro byo mu Kibimba. Donc yafashe arariye y'amezi 6, nagira ngo yafashe nk'abantu abahemba amezi 6, naho kumbi yafashe imishahara y'amezi 6 atanga mu ubwo buryo. Yayihaye urumva yahaye minisiteri y'ubuzima kugira ngo azafashishwe mu baturage, abavuze, abagurira imiti, yishyuriye n'abari mu bitaro kuko hari ibintu bimwe na bimwe byagiye bifatira abaturage kuko batishyuye kandi bivuje badafite ubushobozi. Akantu keza cyane kabisa. Noneho babaye rero nk'abahungirwa muri ibyo bitaro, noneho yitangiye kugira ngo abavuze, noneho atange umushahara wiwe w'amezi angana n'6. Noneho abarimo bari kwivuza badafite ubushobozi, abarimo bari kwivuza bafite ubushobozi bukeya, ubunganire abivuje batishyuye ishyurirwe, noneho kugira ngo ibone ikibishyurira kandi nanone ibiro nabyo bibone uko bikomeza gutanga serivisi. Urumva nyine ibi ngibi yakoze n'ubundi mu gihe yari ari gutanga ibiribwa, avuga yuko ibyo ari gutanga ibyo yagiye yihingira, ko ari byo yagiye akura umusaruro we. Aravuga ati njyewe narahinze ndeza, niyo mpamvu mugomba kuba ngira icyo mugenera kandi namwe mubone ikibatunga. Avuga yuko n'amafaranga nashira ko abantu bafite ibyo bibazo batazagirwa, aho batazagera ayo mafaranga naramuka ashize, azashaka abandi bafatanyabikorwa kugira ngo bagire uruhare mu bikorwa byo kubafasha. Aravuga ati amafaranga tujyana mu tubari, atajyana mu bikorwa bidafatitse, ati ntabwo byari bikwiye ko tuyangiza, dukwiye kuza gufasha abafite ibibazo, ati n'abasigaye inyuma mu byerekeranye no kwitabwaho mu buvuzi, ati ibyo dukwiye kubikora rero kugira ngo abaturage bacu babeho neza kandi bagire ubuzima bwiza. Ati kuko tutagize uruhare mu kuvuza bene wacu, nta wundi uzagira uruhare mu kuvuza abarundi. Wavuga ko ari igikorwa cyiza yakoze, gutanga umushahara w'amezi 6 burya ntabwo ari ibintu byoroshye, biba bikomeye. Kubyemera byonyine burya aba ari intambwe ikomeye, kwitanga nacyo kikaba ari ikindi. Wavuga ko arimo afasha abakene kugira ngo bagire amagara mazima. Ni igikorwa cyiza, ariko vise twamaze kumenya amakuru ko ari indege rwose irimo kugenda itunda ibikoresho ibizana hano mu gihugu cyiwe. Hari indege twabonye amakuru yuko ko hari indege ya Turikiya igeze i Kinshasa izanye ibikoresho byinshi bya gisirikare nyine muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni indege ya Turikiya yitwa Tuwashi ifite ibirango bya A400M. Ikaba ari indege ifite ubushobozi bwo gutwara toni 37 z'ibikoresho bya gisirikare. Ubutegetsi bwa Kinshasa rero bukaba barabiguze muri Turikiya, bumaze kubura burabizana, ndetse hari n'ibindi baguze mu Buhinde, hari ibindi baguze mu Burusiya, ibyo baguze muri Isirayeli, ibyo baguze mu Bushinwa, ibyo baguze muri Amerika ndetse na Emirates Arabes Unis. Bakimara kubigeza i Kinshasa rero bagiye bagenda bikwirakwiza mu bice bitandukanye. Hari ibyo bashyize mu ntara, hari n'ibyo bazanye mu gihugu cy'u Burundi. Mu masaha ya saa 7 z'ijoro niho hari hamaze kugera byinshi cyane biteganijwe kuraza mu burasirazuba bwa Kongo,
bizagenerwa igisirikare cy'u Burundi, ibindi bigagenerwa igisirikare cya FARDC ndetse na Wazalendo harimo na FDLR. Bikavuga yuko ari ibikoresho bizafasha kugira ngo babashe guhangana n'umutwe wa M23 nk'uko bafite intego yo kubakura mu cyo bafashe haba muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Akaba rero ibyo bikoresho byazanywe mu mugambi. Ubwo bimwe bihita bijyanwa za Kisangani kugira ngo nuko bigezwa hano muri Warikare. Uko byagabumo baje babigaburamo bakurikije intara ifite ubushobozi buke ibikoresho. Ariko byinshi cyane byaje Bujumbura. Byinshi cyane byagiye Bujumbura. Vise wenda wihangane tugaruke gato cyane wenda hano n'ubundi mu gihugu cy'u Burundi. Birumvikana tunahita usa naberekeza ngo niho twari turi tuve Bujumbura kuri Murikigitondo cyangwa se kuri iki kibuga cy'indege n'ubundi kiri kugenda gishirizwaho izi ntwaro zitazamutswa zikazanwa hano muri Uvira. Ubwo burumvikana twamaze kuba tujya muri Uvira. Vise amakuru aramutse muri Uvira uramukanye nayahe? Amakuru Uvira ho ubona ko buri mpande zose ziteguye, yaba uruhande rwa M23 namwe amajanja ariko n'uruhande rwa FARDC kubera yuko amaze iminsi haba deployment ku mpande zombi. Buri ruhande rero ruravuga ruti dushobora guterwa isaha ku isaha, niyo buri ruhande rwose rwiteguye. Ejo cyangwa se ubundi ushobora kubona yaba M23 yatatse cyangwa ingabo z'u Burundi ndetse na FARDC na Wazalendo na FDLR n'Abacancuro nabo batatse M23. None se Vise tugarutse wenda tubisanishe, duherutse kwakira amakuru y'amakuru n'ubundi ko hari Abafaransa 2 bafashwe ndetse na radio imwe irazengurwa. Na n'ubu ngubu ntabwo twigeze tumenya cyangwa se ntabwo twigeze duha abadukurikiye report y'uko byagenze. Amakuru n'ubu rakurura kuri bara Abafaransa bafatisha se bakekwa ko baba ari abatasi ba M23. Urabyibuka ko bafashwe ngo n'ubutasi bwa Amerika. Nta makuru n'uburakira ku mashya kuri bare abatasi bafashwe. Nabonye itangazo ryasohowe na televiziyo ATMA ivuga yuko umuyobozi wabo wari wafunzwe yarekuwe. Umuyobozi wa ya radio yari na televiziyo bye byazengurutse ko yarekuwe kandi ko abasirikare bari bazengurutse bayivuyeho. Kuba amakuru y'uko bafatiye ibikoresho byerekeranye n'uko bazakoreshwa mu gutata ubuyobozi bwa RDC ko atari byo barabihakana bati ntababikurakwije mu buryo bwo kugira ngo bakwize ibiburandi bangize isura ya televiziyo yabo. Akaba ariko bavuze, ariko bwacisha se ntacyo bwigeze bubivugaho, ntibwabyemeje cyangwa bihakane. Kugera iyi saha mu by'ukuri amakuru nyine aracyarimo urujijo rwinshi kuko iradiyo bamwe bihakana, ariko ubutegetsi bwa Kinshasa bwo ntabwo burabivugaho, cyangwa ambasade y'Ubufaransa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igira icyo ibivugaho. Yaba minisiteri y'ububanyi n'amahanga, yaba iy'ubutabera, yaba inzego z'iperereza, yaba urwego rwa polisi, yaba urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka, bose ntacyo bari babivugaho. Kino radiyo televiziyo bagize icyo batangaza bagaragaza ko ibyakorwa ari ibikoresho byafatiwe muri studio za radiyo zabo ko atari byo. None babatasi bishwe ngo naba M23 abazungu bo bimeze bite? Kubwira ko nyine ntacyo babivugaho keretse iyi radiyo yatanze itangazo ihakana ayo makuru yo gufatiramo ibikoresho byabo batasi. Nta bundi butumwa bari bwatangwa n'urwego rwa leta. Reka twigarukiye Igoma. Ni agace cyangwa se n'ahantu hari kuvugwa ubwicanyi bukomeje kugenda buba bwinshi cyangwa se bukabije. Naye makuru waduha ku bwicanyi buri kuvugwa hano Igoma bwana Vincent? Nabonye ibintu bijyanye n'ibiyobyabwenge bashaka kugira ngo bicemo burundu, kuko urubyiruko n'urusanga ari byo biri kubayayura bigatuma bakurwamo. Amakuru atangwa n'ibinyamakuru bitandukanye byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nka Agitwar Tesi n'ibindi
avuga yuko mu masaha 48 haze gupfa abantu bagera muri 4 mu mujyi wa Goma. Ubwo ngo abandi benshi bagakomereka ngo bitutse ku masasu bagiye baraswa nkuko ikinyamakuru bivuga. Ubwo ngo na Miss 2 yonyine. Ariko ubuyobozi bwa M23 binyuze ku nyamanga mukuru wabwo Benjamin Bonima akaba yashyirandika ku rubuga rwa X ko atari byo ko nta bantu barimo bapfa, ko ari umutekano kurenza uko ibice bikontororwa na FARDC bimeze. Yabesha gusa ntago ariko abaza abaturage bakavuga bati ntabwo ari byo kubera yuko imirambo turayibona amanywa nijoro, tubona abantu baraswa, tubona abantu bitwaje intwaro ku manywa bari ku mamoto barasa abandi, tubujura buri mu buryo bukomeje. Ugasanga rero mu Benjamin Bonima we yashatse gukora ni ukuvuguruza gusa ibibavugwa, ariko ibiba byose bite ikinyamakuru cyavuze byo kuko hari n'abaturage cyavugishije n'abaturage ubwabo bakagira uyu bavuga bati mu duce tunutu haguye abantu barashwe, hapfuye abantu ku masaha yaya. Ukabona Benjamin Bonima rero ari muri ya sanse politike yo guhakana igihe cyose, kuko abanyepolitike burya ntabwo bajya bemera ko ibice bagenzura birimo umwuka mubi. Ubwo nuko nyine bazajya bakena, ariko ibyo binyamakuru banza bikanafotora niyo mirambo kugira ngo bigaragare. Gusa nabura nukwanga kugira nyine batagaho umugayo utabajyaho, ariko nako batangize rwose twavuga ko nibura dukurikije izo raporo ziri gutangwa muri iki gihe bari mu mujyi wa Goma, na raporo zatangwaga cyangwa se n'ibyabaga mu gihe Goma igifitwe na guverinema muri cya gihe cya etat de siège, byo byari bindi baratwikaga, baribaga, amasasu yararaga avuga n'iki byose. So kugeza ubu rero nubwo wenda bimeze gutyo ntago byabura, ariko vise twavuga ko mu by'ukuri ntacyo badakora pe. Ugereranyije igihe FARDC yakontorora uno mujyi ndetse n'ibindi bice ukagereranya iki gihe cya M23, ntabwo wavuga ko umutekano ko wari umeze icyo gihe ariko kimeze ubu, kuko hari impinduka ugenda ubona. Ikibazo yenda cyaba kirimo ni ikibazo cyerekeranye n'ubukungu, kuko ubu ngubu ubukungu bumeze nabi, ukaba ubigereranyije icyo gihe. Ubona icyo gihe ubukungu bwari bumeze neza, ubu ngubu ubona ubukungu bwarasubiye inyuma cyane, kuko n'abakora bizinesi guhera saa 10 ubona batangiye gufunga, kubera ko baba bafite ubwoba bw'uko ushobora kugirirwa nabi cyangwa bagasahurwa. Ubona icyerekeranye na bizinesi cyo cyarasubiye inyuma mu buryo bufatika. Nabaye intambara rega nta nubwo bundi nicyo kibi cy'intambara, ntabwo n'ubundi hahita hasubira inyuma. Ubona harasubiye inyuma cyane, kuko bazarendo barasahuye, habanje kubaho gusahura kugira ute, abaturage ntibakora kubera ko nyine harimo n'icyo kintu cy'ubwoba, panike. So ntago byabura. Vise tujya muri update. Numva rahera za Rubero. Yego. Rubero FARDC yateguye operasiyo ikomeye yo gushakisha abarwanyi b'imitwe itandukanye, harimo CP, harimo SPP, harimo Yiri, aho FARDC ifatanyije UPDF bagiye gukora operasiyo muri iki cyumweru cyose cyo gushakira abarwanyi. Ntabwo operation ari mwashuja. Ntabwo wavuga ko ari shuja kubera yuko ni FARDC yabyiteguye ubwayo, ahubwo isaba umusada UPDF. Noneho bavuga yuko icyo bagiye gukora ari ugushakisha abantu bafasha M23 nk'uko babivuze, bakavuga yuko ngo abarwanyi bo muri SP ba General Kabido ko bafashe mu 23 kurwana ku ruhande rwa M23. Bakavuga yuko abarwanyi bato marubanga bo muri CRP ko bafasha M23. Bakavuga yuko abarwanyi bo muri Yiri nabo bafasha M23 kubera yuko cyane abarwanyi muri FPP bari baherutse gukubita UPDF na FARDC. Kavuga ati General Kabido nta naba yarakwindiye imbaraga ingana gutya, rero ati nabo muri M23 bafatanyije n'abati niyo tugiye kubahiga amanywa nijoro. Nyuma y'uko rero batangaje itangazo, abaturage batubwiraga yuko
igisirikare cya UPDF cyataye kuzana kajugujugu itwaye ibikoresho bya gisirikare, itwaye abasirikare ndetse n'itwaye ibyo kurya n'imiti, ngo bagiye gukora operasiyo bafatikanyije na batayo 3 za FARDC zimwe bino bice. Hakaba hari indi batayo ya UPDF igiye kubiyungaho, noneho batangira ibikorwa byo gushakisha bano barwanyi ndetse no kubahiga, haba muri turi, haba muri za Rubero, mu nkengero za Rubero, mu bice bitandukanye. Ukaba ubona rero ishobora kuba imirwano ikomeye cyane, kuko yaba UPDF ndetse na FARDC ubona yuko badateganya yo kuba barwanya n'imico gusa, kuko ubona ko bashobora no kuba bagiye fatikanya mu kurwanya M23. Kubera yuko icyo bavuga bati ino twifasha M23, babona kubyemera kubivuga gutyo, yego bafite ubundi ari ukugira ngo barase M23 bitwaje yuko ari iyi mitwe bari gushakisha. Kuko mu makuru bavuze ko ikigiye kubatera gushakisha ino mitwe ari uko babona ikorana na M23. Twakomereza muri Congo Centrale, yego, naho komiseri divisionnaire wa polisi witwa Bertin Yawira Sumando Imana zizimanuka y'imodoka mu muhanda ho jipe yararimo n'abamurinda bagonze ikamyo. Bagonze ikamyo rero uyu komiseri se yitaba Imana, ba Professor ndetse n'abamurinda nabo barakomereka, baracyari mu bitaro. Bivugwa yuko rero yakoze impanuka n'ubundi yari amaze iminsi avuye mu butumwa bw'akazi muri Congo Brazzaville. Ko bategereje ibikorwa byo kugira ngo bamushyingure. Twakomeza ku Burundi ndetse na Repubulika Demokarasi ya Congo, aho abarundi bagera muri 227 bongeye guhunga bakava muri Repubulika Demokarasi ya Congo bakajya mu gihugu cyabo cy'u Burundi. Ni abarundi bari barahunze mu bitandukanye, haba 2013, 2015 mu gihe hari imyigaragambyo ikomeye n'umutekano muke mu gihugu cy'u Burundi. Bakaba babaga mu nkambi bita Rusenda muri teritwari ya Fizi. Yego, izi mu nzu urumva ko zari hafi imyaka igera mu 10, zahungutse rero zivuga ziti turabona nta mpamvu yo kuguma mu buhungiro, kadutahe. Barataha rero ubu ngubu biravuga yuko nyine bakiriwe na Seyiseri mu rwego rw'u Burundi ko bategereje kujyanwa mu miryango yabo. Twakomeza mu gihugu cya Uganda. Yego, umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni akaba mukuru w'ingabo za Uganda, General Moses Rugaba, yafashe indege yaje muri Congo. Yavuze yuko yabaye General Nyifuza Sedusa ngo wamaze igicina mwibasira, avuga yuko ari gutegurwa na se kugira ngo azamusimbure ku butegetsi. Muri 2013 niho General David Sedusa Nyifuza yanditse ibaruwa ifunguye agaragaza ko Perezida Museveni afite umugambi wo gushyira umuhungu we ku butegetsi. Ibi nibyo yise ngo Muhozi Project. General rero Nyifuza yasobanuye ko kugira ngo uwo mugambi ugerweho, Perezida Museveni ashaka kumwicana n'umunyapolitike Amama Mbabazi ndetse n'abandi bamurwanya. Kuwa 5 Nyakanga 2025 General Muhozi yatangaje ko General Nyifuza ngo akwiye kwitaba mu biro byo mu cyumweru cyari bukurikireho, ngo akamusobanurira icyo wise Muhozi Project. Bivuze ngo ko iyo ngibyo yavugagamo byose bitabaje. Kuri iki cyumweru rero tariki ya 3 Kanama 2025 General Muhozi nibwo yatangaje ku rubuga rwa Twitter ko yamaze kubona General Nyifuza. Ngo yari yaramuteye ibikomere byari bimaze imyaka, ngo yizeza ko bateganya guhura mu byumweru 2 biri imbere. Ati tuzahura nubwo yambeshyeye. Ati namaze kugira amahoro yo mu mutima kuri General Nyifuza. Ati nyuma y'ibikomere byose yantereye mu myaka myinshi ishize, ati ndamubabariye. Nyuma yo koga gutya General Muhozi yatangaje ko ateganya guhura nawe mu byumweru 2 biri imbere, ngo bikagiramo uruhare n'umugaba w'ingabo w'ikirenga Yoweri Kaguta Museveni. Aramati General Nyifuza atuzwi nka Setfa, ati yahoze akurikiza muri iki gihugu, ati ntabwo ari umuntu nareka gutyo gusa. Yego,
ngo kuko yagize uruhare mu kubohora Uganda mu kuva mu 1981 kugeza mu 1986. Ubwo data Perezida Museveni yajyaga ku butegetsi nayo yabigizemo uruhare. Ati nubwo yatangiye kugirana ibibazo na leta muri 2013. Ati ubwo yarangaza ko muri za 2006 Kiza Besigye atari umukandida wa FDC yari yatsinze amatora. Ati n'amajwi 69 ariko ngo kurangira ngo Perezida Museveni unamushyigikiye bamumara ngo bayagwibye bakamugenera 30%, ngo aramubabariye ngo ariko yifuza guhura kugira ngo bungurane ibitekerezo ngo mu buryo kugira ngo Uganda ngo uje gutera imbere. Andi makuru numva nasoreza nayo yerekeranye n'ingabo z'u Burundi. Yego. Urabizi ko hari ingabo z'u Burundi zari zafashwe n'abasirikare batwirwanaho ndetse n'abaye mu 2023. Abakuru bamwe b'ibintu bice rero baravuga yuko muri Amerika harimo hubakwa gereza nini ngo izashyirwamo za mateka zafashwe na M23 yaba za FARDC yaba iz'Abarundi ndetse n'iza Wazalendo. Ngo kubera yuko kubagumana mu bice barimo babona bibagora kandi batwara amafaranga menshi. Bafashe icyemezo cyo kubashyira muri gereza kubera ko bamwe mu Barundi basabye ubuhungiro muri M23. Baravuga bati ntabwo twifuza gusubira mu Burundi. Tuko turamutse dusubiye mu Burundi twagirirwa nabi. Ati turasaba yuko mutwemerera tukaguma hano. Ati M23 nibona ko nta bundi buryo icyo bwo kubacunga ngo ikabiye ko akagereza za Murenge ukabashyiramo akabari bacungira. Ikabigenda isaba aho mu Burundi yafashe wifuza gutaha yamufasha gutaha, utabyifuza nakaguma hariya. Ngo ariko abenshi bakaba bavuga yuko batataha kubera ko none baramuka batashye bazagirwa nabi nk'uko abakuru bamwe bino bica bivuga. Dusoreze muri sidi kibumu byerekeranye n'ibyorezo. Yego. Mu mezi 7 biravuga yuko hari abaturage bagera mu 10,400 banduye indwara ya mpox. Bwabushiye 15 muri bo ngo bakaba bamaze guhitanwa nayo kubera yuko babuze ubuvuzi bufatika, babura kwitabwaho cyane cyane ko igice cyari kirimo n'intambara mu buryo bukomeye. Biza gutuma rero kino cyorezo cya mpox kibahitana. Abandi nabo ubu ngubu baracyarwaye ariko ngo kubona imiti yacyagoye kuko yaba M23 nta bushobozi ifite bwo kuvura, yaba ubutegetsi bwa Kinshasa ntabwo bushaka kubohereza imiti. Kikaba ari ikibazo gikomeye no kigaragara mu baturage bayanduye kuko bari mu bitaro ariko badafite uburyo bwo kubona imiti ihagije. Niyo babonye ko nta imiti itagezweho nyine babona imiti imaze igihe rimwe na rimwe kwakagira n'ababona yarangije manda. Abaturage batandukanye rero bafite irango yabo yanduye mpox bakavuga yuko batabaza ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bwabafasha kuko nubwo M23 fashe kino gice ko n'ubundi kikiri igice cya leta ya Kongo. Ko afashwa n'ubundi kugira ngo barebe uko babigenda bavurwe. Twasoreza ku butumwa bwanditswe na mozi kuri Twitter. Yego. Aho avuga yuko UPDF igiye gukomeza gukora ibikorwa bifatika kugarura umutekano uko yise anko we afande Sarubakiri. Avuga yuko rero ngo yifuza no guhura nawe mu minsi ya vuba ngo bagahurira Juba. Ngo bagakemura ibibazo biri hagati muri Sudani y'Amajyepfo nk'uko yabyanditse ku rubuga rwa X. Numva twasoreza twaza kuza amakuru ataha. Reka dusoreza ngo Vincent urakoze cyane ku makuru yo muri iki gitondo. Urakoze nawe. Yes, bakunze Jeune Official rero nuko rwose amakuru twabateguriye yameze. Reka tuze guhura muri update mu yandi masaha ari imbere. Mukomeze mugire igihe byiza cyangwa se mukomeze munogerwe na gahunda zacu. Abantu bo mutarakana subscribe nyabonekane mukande no kunzogera kugira ngo inkuru zicyagera muzajye mubona notification mumenye ko twamaze kuba tugera muri studio. Ababikoze rero like ndetse na share
ntimuze kubyibagirwa. Hanyuma rero ibindi byose rwose tuze kugenda tubibabwira mu masaha ari imbere. Hanyuma rero Uvira Health Infinity barakubwira ko rwose bamaze kuba bagabanyura ibijyanye n'ibiciro cyangwa se babakuriyeho, bakoze icyitwa discount aho ku bantu mu gukoresha imiti ya Primo Health Infinity bakubwira ko bagabanyuyeho 10% mu gihe kandi namwe muri hano mu Rwanda namwe bakweho 5%. So ngayo nguko rero mu by'ukuri turabakunda cyane. Reka tuze gusura amandi masaha. Roho nzima itura mu mubiri muzima. Kwivuza bisaba gushishoza. Tukirinda imiti ikoze mu binyabutabire, tukagana imiti ikomoka ku bimera ikoranye ubuhanga n'ikoranabuhanga. Prime Health Infinity yabazaniye ubuvuzi mpuzamahanga Chinese medicine bukoresha imiti ikoze mu bimera 100%. Fasha by'umwihariko abafite indwara za diabete, umuvuduko w'amaraso, impyiko, hepatite B n'izindi ndwara z'umwijima, amara, amibe, hemorrhoide, asima, sinezite n'izindi. Bya prostate, kubura ubushake cyangwa gucika intege mu byo gutera kababyeyi bazahajwe n'ibibyimba byo mu nda, infection, ibibazo by'imihango, kubura ubushake no kutabyara, tubakoraho rikaka. Prime Health Infinity ikorera i Kigali ku Kimironko inyuma y'isoko ku muhanda ujya Kigali Parent School. Dukorera kandi mu mujyi wa Gisenyi kunsi y'ahahoze gare umanukiye kuri Avenue kwa Clave. Prime Health Infinity ubu yamaze kugeza stock y'imiti muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugira ngo abari muri Canada, Australia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwese bariho mwishyurira imiti kandi bagera hari hiturutse kitarenze iminsi 2. Nta mpamvu yo kongera gutumiza imiti mari igihe kirekire bikaba byakuviramo no kubura amafaranga yawe. Ibihugu by'Iburayi nka Finland, Ubwongereza, Ububirigi, Ubufaransa n'ahandi Brazil ndetse n'ibindi bihugu bya Afrika dukoresha posta na DHL, namwe imiti kabageraho mu gihe kitarenze iminsi 5. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 788 99 99 05 76.